Muri iri joro kuwa gatanu tariki ya gatatu tujye kugaruka ku makuru akomeye cyane y'uburyo byiriwe ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo muri nebo za M23 n'ibice byose bigenzurwa na FRDC. Tureba akantu ku kandi makuru akomeye cyane aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Yemweye ngo witwa General Kasikira yamaze guhabwa inaraza anaga ijosi byeruye cyane ese yaruzwe n'abandi. Biravugwa neza ko yamaze kugambanirwa byeruye n'abarwanyi bakomeye cyane mu mutwe wa Zarendo bifatanya byeru n'igisirikare cya FRDC. Nyuma y'inzigo ikomeye cyane ikomeje kuranga abagize umutwe wa Zarendo abagize FDL yemwe na FRDC batacyumvikana mu bikorwa byose bya gisirikare mu butaka bwa Congo. Ni mu gihe kandi amakuru akomeye cyane twamaze kwakira yemeza neza ko uwitwa General Kabundi arembye bikomeye cyane, nawe ngaraziza ibibazo karundura by'uburwayi karundura bivugwa ko yamaze kurugwa bikomeye cyane namwe mu bagize umutwe wa Zarendo FDL na bamwe mu bagize FRDC nyuma yo kutemeranwa muri operasiyo karundura z'urugamba karundura bakomeje guhangana na M23 ku butaka bwa Congo. Ese byifashe bite ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya akantu ku kandi muri ibi byose bikomeje guturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande turagaruka ku nama ikomeye cyane ikomeje guteranira neza i Kigali mu murwa mukuru w'u Rwanda. Bivugwa neza ko igihugu cya Uganda, u Rwanda na Kenya bateraniye hamwe mu nama idasanzwe ugaruka ku bibazo by'umutekano ndetse no gukaza ingamba karundura zo gukomezanya imikoranire karundura mu rwego rwa gisirikare hashimangirwa umutekano n'ubufatanye bw'ibihugu byombi mwabana umwe. Ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane n'ibiganirwaho byinshi bikomeye cyane ku mutekano politiki na demokarasi hagati y'igihugu cy'u Rwanda, Kenya na Uganda mu gukomeza gushimangira ubufatanye bukomeye cyane mu kubaka iterambere ry'akarere. Ese byifashe bite ibi byose iby'inama karundura? Turabigarukaho kuri uyu murongo mugari ubageza amakuru agizwe mu mutekano politiki na demokarasi. Si byo gusa nanone kandi ku rundi ruhande bamwe mu banyamuryango bakomeye cyane ba M23 yongeye gushimangira intego karundura y'uyu mutwe n'ibikorwa byose bya gisirikare mu butaka bwa Congo. Ese byifashe bite na magambo akomeye cyane yongera kurabura bikomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa abibutse intumbero ikomeye cyane ya M23 ndetse n'iby'uru rugamba rukomeye cyane rukomeje kumvikana mu bice byose ku butaka bwa Congo. Si byo gusa nanone kandi ku rundi ruhande igihugu cy'u Rwanda kirongera kumvikana muri operasiyo karundura yo guhiga FDL kikayishushubikanya byeruye kikayikura mu bice byose ibarizwamo ku butaka bwa Congo. Mwabana umwe n'ihumaniro rikomeye cyane rigiye guhura n'izi FDL ku butaka bwa Congo nyuma y'uko igihugu cy'u Rwanda kigomba kwifatanya byeruye na FRDC mu bikorwa byose bya gisirikare byo gutsemba uyu mutwe no kurimbura byeruye ku butaka bwa Congo. Ibi byose ndetse n'andi makuru akomeye cyane ni mu makuru akomeye cyane tujye kugarukaho ku buryo burambuye ni kuri uyu murongo mugari ubageza amakuru agize uwo mutekano politiki na demokarasi. Nanone inshuti z'akadasoka turongeye turabatumiye muze nanone duhure kuri uyu murongo mugari duhure mukanda share mukande subscribe nihasiga to kuri buto butuku mukande no kunzugira ubundi mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu muri zimuru zikomeye. Ibintu byongeye guhindura isura ku buryo bukomeye ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Igisirikare cya M23 n'ihororo AFC bongeye kurahira kwivuna umwanzi byeruye bakigarura ibice byose bisigaye ku butaka bwa Congo by'umwihariko bagatangira gushinga guverinoma nshya bagacamo Congo kabiri bakagira ubutaka bwabo bigengamo igice cyose cy'iburasirazuba bwa Congo. Yemweye ngo ni icyitwa Repubulika ya Kivu Zombi ndavuga kivu y'amajyaruguru na kivu y'amajyepfo ibice bikomeye cyane ku butaka bwa Congo mu burasirazuba bwa Congo. Ibi byose ni ibikorwa karundura ngo byongeye gushimangirwa na M23 nyuma yo kubutegetse bwa Kinshasa bukomeje kwirengagiza inzira y'ibiganiro n'uyu mutwe ngo washaka icyo aricyo cyose cyazanira ituze amahoro n'umutekano abaturage bose batuye ku butaka bwa Congo. Ibi byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze gutoza ku mboni zacu zibazwa neza ku butaka bwa Congo zivuga ko ihororo AFC M23 bamaze kwemeza ko ngo bagiye gukora operasiyo karundura yo kwigarura ibice bisigaye byose ku butaka bwa Congo bagahita bashinga leta yabo yigenga yitwa Repubulika ya Kivu ngo mu buryo bwo kugenzura kantu ku kandi bacunga umutekano w'ibice byose bigaruye ku butaka bwa Congo bashimangira ubumwe
ndetse n'icyo bakomeje guharanira ku butaka bwa Kongo. Mwabantu umwe, ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane, harongera kuvugwamo uwitwa Joseph Kabila ndetse n'abandi barimo General Numbi waza kuri igipolisi ku butaka bwa Kongo, ngo bakomeje gutera inkunga byeruye AFC M23 mu bikorwa byose bya gisirikare byo gushaka inkunga muri urugamba rukomeye cyane bakomeje guhangana n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye ku ruhande rwa leta ya Kinshasa nyuma yuko itangazwa ry'uko Kongo igomba gucikwamo kabiri umutwe wa M23 ukagira leta wigenga ariyo Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo muri rusange n'uburasirazuba bwose bwa Kongo. Ibi byose byamaze gutera ubwoba bukomeye cyane eta majoro ya FRDC ishinzwe ibikorwa byose bya gisirikare birimo n'umutwe wa 23 ku butaka bwa Kongo bitigisa bikomeye cyane ubutegetsi bwa Kinshasa, ngo nyuma yuko bishobora kuba bugiye gutakaza igice cyose cy'ingenzi cy'uburasirazuba bwa Kongo bukagenzwa byeruye na M23. Ese byifashe bite? Mwabantu umwe, mu ndahiri ikomeye cyane birahiye birenga ubutegetsi bwa Kinshasa buti M23 nishobora kwigarura ibice byose cyangwa se gikomere igenzura ibice byose igaruka ku butaka bwa Kongo. Ikigezweho ni ugukora igishoboka cyose umutwe ukarimburwa ukirukanwa ku butaka bwa Kongo mu gihe cyose udashaka kumanika amaboko ngo umanike intwaro hasi wemere gutsindwa usubizwe mu buzima busanzwe. Yemweye ibi byose n'ibitavugwa rumwe na M23 ivuga ko idashobora kurambika intwaro hasi mu gihe hatabayeho ibiganiro na guverinoma ya Kinshasa ngo igire icyo yemerera uyu mutwe waharaniye kurwana uburenganzira bwo ku butaka bwa Kongo. Yemwewe na Kinshasa mu ndahiro barahiye bakirenga bati ntituzigera tuganira n'uyu mutwe witwaje intwaro ukorera mu burasirazuba bwa Kongo, icyo dushize imbere tuzakomeza ibikorwa byose by'intambara mpaka dutsembye uyu mutwe tunawirukanye iwacu ku butaka bwa Kongo. Mwabantu umwe, ibintu bikomeje gukomera ku buryo bukomeye cyane ku ndahiro ya FRDC mu itegeko rikomeye cyane rya vi Kinshasa rikongera igashimangirwa n'iryasuwe na eta majoro ya FRDC Kinshasa ishinzwe korosi bya gisirikare byo kurwanya M23 bati mugomba gukora iyo bwabaga bwose icyo ari cyo cyose mukeneye tugomba kukibaha abasirikare bacu, mugomba kwirukana M23 mu bice byose igaruka ku butaka bwa Kongo mugakumira ibibi byose ngo byo gushinga guverinoma nsha yo gukomeza kwibohora ibice byacu ku butaka bwa Kongo. Ngo kugeza ubu ingabo z'abahoza rindo, ingabo z'abarundi, ingabo za FDLR, ingabo za FRDC, ingabo za SADC, abacancho yemwe na MONUSCO bongeye gutangiza operasiyo karundura ibikorwa byose bya gisirikare byo kwatagira icyarimwe M23 mu bice byose garoma ku butaka bwa Kongo. Mwamaze kumva neza ko n'ibitero karundura by'indege z'imege za Sukhoi 25 za CH-4 n'izindi nyinshi zatangiye kujegajega ikirere cya M23 bashaka ibikorwa byose by'uko bagenzura ibice byose bigenzurwa na M23 bakayimburira icyarimwe. Mwabantu umwe, ibintu byamaze gukomera ku buryo bukomeye cyane. Si byo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza ubutegetsi bwa Kinshasa bwamaze guhuza amaboko byari n'ubutegetsi bw'u Rwanda bongera gushimangira operasiyo karundura yagizwe ubwiru bukomeye cyane mu biganiro karundura byahuje ubutasi bwa Kongo n'ubutasi bw'u Rwanda bagahura neza i Rubavu ni mu burengerazuba bwa Kongo bakaganira byari ku bibazo by'umutekano muke n'intambara ikomeye cyane ikomeje guca ibintu ku butaka bwa Kongo n'ikibazo cya FDLR ikomeje kwisuganyiriza byeruye no gukorana byo n'igisirikare cya FRDC mu bikorwa byose bya gisirikare barimo ku butaka bwa Kongo. Yemweye Perezida Félix Antoine Tshisekedi nyuma yo gukomeza kurambirwa ibikorwa byose bya gisirikare no gukomeza kotswa ku gitutu gikomeye cyane na M23 avuga ko ifatanya n'igisirikare cy'u Rwanda RDF gifasha M23 ngo mu bikorwa byose bya gisirikare kugira ngo harimburwe byeruye FDLR yabaye ikibazo gikomeye cyane igakomeza gututumbya ibi bikorwa byose by'ubugizi bwa nabi bushingiye ku ronda bwoko byakwirakwijwe ku bice byose byo mu rasazwa ku butaka bwa Kongo. Yemeye gupfukama asaba imbabazi His Excellency Paul Kagame, yemera ko bafatanya byeruye bakoreza igisirikare cy'u Rwanda RDF kikifatanya n'igisirikare cya Kongo bakarimbura byeruye FDLR ku butaka bwa Kongo, hagakurikiraho kumufasha gushaka uburyo ki baganira na M23 bagacubya umwuka mubi wa M23 ku butaka bwa Kongo. Ndimo gusobanukirwa ko ibikorwa byose bikomeje guteza ibibazo by'umutekano muke no gutuma M23 izamura ibikorwa byo kwirwanaho biterwa n'ibi bikorwa karura by'ubugizi bwa nabi by'inkoramaraso za FDLR zakomeje gukwirakwiza ibikorwa byose by'ubugizi bwa nabi propaganda zishingiye kuronda bwako ku butaka bwa Kongo. Mwabantu umwe, ibintu byamaze gukomera ku buryo bukomeye cyane. Si byo gusa
nanone kandi ku rundi ruhande makuru akomeye cyane abyutaturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Neza neza, reka tuyahere muri groupe ya Benza ni muri teritwari ya Rucuru. Wazare ndubyutse yimata turabikomeye cyane, yihanangiza M23 mu rugamba karundura rukomeje kubera muri iki gice. Mwabantu umwe biravugwa ko ari bitero karundura byatangijwe na M23 yibasiye ibintu bikambitsemo wa Wazarendo na koalisi ya FARDC muri iki gice. Ishyano ryaguye ku buryo bukomeye cyane, ngo harumvikana kandi ihunga ry'abaturage ku buryo bukomeye cyane berekeje neza neza mu kibaya cya Ngwenda, nacyo kibarizwa muri teritwari ya Rucuru. Nyuma y'ibikorwa karundura bya gisirikare birimbanyije no guhangana gukomeye cyane imbona nkubone urugamba rwabuze gica hagati y'igisirikare cy'Intareza Sarambwe ngo gishaka kwivuna umwanzi bita aba Wazarendo bariye Karungu. Nk'icyo bashaka ni ukwirukana M23 mu bice byose ku butaka bwa Kongo, ikamburwa gace kamwe ku kandi, hagasubizwa icyubahiro ubutegetsi bwa Kinshasa nk'insinzi igataha muri leta majoro ya FARDC. Ibi byose byose ni ibikomeje kuranga aba Wazarendo FDLR wongeye kujujubya bikomeye cyane M23 mu bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Kongo. Ese byifashe bite? Operation Karundura ibyutse ikorwa n'aba Wazarendo ku butaka bwa Kongo mu kwigaragaza gukomeye cyane, isusi igatungurwa n'uko M23 yongeye gutakaza byinshi birimo ibice bitandukanye, igatakaza abasirikare, igatakaza ibikoresho n'ibindi byinshi, ikabikomeje gutakaza icyizere cy'iyuko agace kigakin yongera gutsindwa ibikorwa byose bya gisirikare nyuma yo kongera kwamburwa ibice yarigaruye ku butaka bwa Kongo. Ibi byose byose ni mu makuru akomeye cyane twamaze kumenya kantu ku kandi, turagarukaho ku buryo burambuye tukabaha amakuru y'idonido kuri uru rugamba rukomeye cyane rwabyutse kuri wa gatanu tariki ya gatatu z'ukwezi kwa cyenda 2024. Sibyo gusa, nanone kandi ku rundi ruhande no mu bindi bice bikomeye cyane ku butaka bwa Kongo ibintu byutse kubikomera ku buryo bukomeye cyane, harumvikana urundi rugamba karundura rw'injyana muntu. Neza neza, muri santere ya Sake ni hagati y'igisirikare cya Wazarendo na M23 bongiye guhangana ku buryo bukomeye. Mwabantu umwe, ibintu byakomeye ku buryo bukomeye cyane, ivumbi ryatumutse neza neza Isake mu birometero 28 byo nyine gukandagira igoma, warashakwa gufungura umuhanda Goma Sake Sake Minovu, gufungura n'ibindi bice bikomeye cyane M23 yigaruriye bihuza umujyi wa Goma n'ibice byose byo muri Kivu y'Amajyaruguru, ngo no gushakira inzira ibikorwa byose bya gisirikare bya Wazarendo na koalisi ya FARDC bihanangiriza M23 bayirukana mu bice byose igenzura ku butaka bwa Kongo. Ese byifashe bite? Uru rugamba rwongiye guca ibintu muri teritwari ya Sake, ngo rwongiye kugaragaramo okwigaragaza gukomeye cyane ku ruhande rwa Wazarendo, byifashe bite? Ibi byose byose nabyo ni mu makuru akomeye cyane twabateguriye ku mutekano politiki na demokarasi ku butaka bwa Kongo. Kuri uyu murongo mugari ubageza amakuru agezweho mu mutekano politiki na demokarasi, nanone nshuti z'akadasuka icyo musabwa, turongeye turabatumiye muze duhure kuri uyu murongo mugari, duhure mukanda ku ijambo subscribe ubone hasi gato kuri buto y'umutuku, mukande no kunzogera ubundi mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Sibyo gusa, nanone kandi ku rundi ruhande, nanone muri kiwanja harumvikana urugamba rukomeye cyane rwongeye guhuza M23 na koalisi ya FARDC ku butaka bwa Kongo. Ni mu gihe kandi neza neza no muri mubambiro ivumbi ryatumutse, hongeye kumvikana urugamba rukomeye cyane kuri izi mpande zombi zihanganye ku butaka bwa Kongo. Ese muri ibi bice byose twavuze haruguru byifashe bite? Turabigarukaho ku buryo burambuye, tureba akantu ku kandi makuru akomeye cyane twifashishije imboni zacu zizwa ku butaka bwa Kongo, tubagezeho kimwe ku kindi kuri operasiyo Karundura zikomeje gukorwa mu rugamba Karundura rw'inkundura. Imbona nkubone hagati y'igisirikare cya Wazarendo ngo cyariye Karungu, gishaka kwisubiza ibice byose n'icyubahiro gikomeye cyane mu rugamba rwo guhashya M23, ikamburwa ibice byose igakurwa ku butaka bwa Kongo mpaka imanitse amaboko ikihana ngiriza ndetse ikivana mu bikorwa byose bya gisirikare, igahagarika intambara yatangije ku butaka bwa Kongo. Sibyo gusa, nanone kandi ku rundi ruhande, neza neza mu makuru akomeye cyane aturuka ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo n'ibindi bice ingoni zose ku butaka bwa Kongo aremeza neza ko gereza ya Makara imaze iminsi icururondogoro mu itangazamakuru bitewe n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bisanzwe bikorerwa muri gereza, ngo igomba gufungurwa ku buryo bukomeye cyane mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe na byinshi byagaragajwe ingingo ku ngingo bigomba gutumwa igereza ifungwa, igahagarikwa ibikorwa byose bikorerwa muri gereza ku butaka bwa Kongo. Ese byifashe bite? Ni ibihe bimenyetso simusiga byagaragajwe ko igereza igomba gufungwa nyuma yuko yarikomeje kujujubwa benshi mu bafungiwe muri gereza, benshi bakavutswa ubuzima? Ese byifashe bite? Ibi byose byose ndetse n'andi makuru akomeye cyane akomeje kuvugwa ku mutekano politiki na demokarasi na makuru akomeye cyane tujye kugaruka ku buryo burambuye ni kuri uyu murongo mugari ubageza amakuru agezweho mu mutekano politiki
Republika na Demokarasi na none inshuti z'akadasohoka turongeye tubaha ikaze muri aya makuru agezweho azindutse muri iki gitondo cyo kuri tariki ya gatatu z'ukwezi kwa cyenda 2024 tunibutsa abantu bashya kuri uyu murongo mugari ko gukanda ku ijambo subscribe ari ingenzi cyane nahasi gato kuri buto mutuku mukande no kunzugera ubundi mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye bahikas igisirikare cya Wazalendo na kwarisonga ya FRDC muri groupe ma yabinza babyutse bihanangiriza E23 ku buryo bukomekene mwabantu umwe mu magambo akomekene urugamba karundura rw'imbona nkubone ngabo Wazalendo bariye karungu nyuma yo kugabwa ibitero karundura na E23 mu gice cya Binza ngo E23 yashakaga kwigarura Wazalendo yose ikayirukana muri iki gice ikigarura bice byose bisigaye muri territoire ya Rucuru ni muri operation karundura igisirikare kinareza sarambwe kise operasiyo gusukura ibice yemwe ngo hakirukanwa umugizi wa nabi wese ariwe bita Wazalendo FDL ingabo z'abarundi ingabo za Sadeke numwe wese urwana ku butegetsi bwa Kinshasa mu rugamba karundura bakomeje guhanganamo n'umutwe wa E23 ku butaka bwa Kongo mwabantu umwe mu magambo y'agasumburutso mu rugamba karundura aba Wazalendo bamaze kwimatatura ku buryo bukomeye cyane ngo batanga ikigwa gikomeye cyane ku gisirikare kinare za saramwe cyongera gukorwaho bikomeye cyane biravugwa ko E23 yamaze kwamburwa imbunda ebyiri ngo yongera gusubizwa inyuma hafi mu birometero 30 neza neza muri groupe ma yabinza ni muri territoire ya Rucuru mwabantu umwe ngo ubwabo bukomeye cyane bwatashe byeruye eta majoro ya E23 ngo kuko benshi bahunze ibikorwa byose bya gisirikare mu rugamba rukomeye cyane rukomeje guca ibintu muri iki gice ngo na nubu haracyakomeza kumvikana ibitero karundura byato na hato ngo bikomeje gukoreshwamo imbunda karundura zirasakure ni hagati ya Wazalendo na E23 ubutaka bwa Kongo kugeza ubu abaturage bamaze gukangarana ku buryo bukomeye benshi bamaze guhungira mu kibaya cyangwa ndi turezwa neza neza muri territoire ya Rucuru ngo ni ikibaya gihereye hafi mu birometero 12 uvuye neza neza muri aka gace kabyukiye bisibano ry'imirwano hagati ya E23 n'igisirikare cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'aba Wazalendo mu bikorwa byose bya gisirikare ku butaka bwa Kongo kugeza ubu amakuru akomeye cyane kandi twakira remeza ko nk'ikitwa Wazalendo bongiye kugaragaza gasumburutso ku buryo bukomeye cyane maze bongera kugaragaza imbaraga zidasanzwe ko bashaka kwirukana E23 kugyambura ibice bimwe ku bindi ikirukanwa byeruye ku butaka bwa Kongo mwabantu umwe n'amakuru akomeye cyane dugikomeza gukurikirana akantu ku kandi kuri imirwano karundura ibyutse neza neza muri groupe ma yabinza muri territoire ya Rucuru ikikango gikomeye cyane ngo cyamaze gutabyeruye eta majoro ya E23 kuko yatunguwe bikomeye cyane n'abasore ba Wazalendo bongiye kugaragaza ibikorwa bidasanzwe bakoresha imbunda karundura mu myitozo ya gisirikare bajujubya E23 ku buryo bukomeye sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande neza neza twinjiye sake naho urugamba karundura rwongeye gufata intera ku buryo bukomeye mwabantu umwe ivumbi ryatumutse ku buryo bukomeye cyane E23 yagabwaho igitero karundura n'aba Wazalendo ingabo z'abarundi Sadeke ngo ndetse na FRDC bashaka gufungura umuhanda sake Minovo bagafungura umuhanda goma sake bakirukana E23 muri uyu mujyi ubarizwa neza neza mu marembo y'umujyi wa Goma umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ni mu birometero 28 byonyine gukandagira Goma mwabantu umwe ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane E23 mu rukerera ku isaha saa 10 yagabwe igitero karundura n'aba Wazalendo ngo bashaka kwigarura ibice bagasubiza inyuma E23 muri ibi bice amakuru akomeye cyane aravuga ko E23 yongiye kurwana kinyamwuga irinda abasivile igakumira ibitero byose bya Wazalendo ugusana n'ubu ikomeje gushigishwa bikomeye cyane na Wazalendo kuko itigeze icika intege ikomeje guhatiriza inguni zose igishaka n'impaka ifunguriye imihanda yirukane E23 iyisubiza inyuma muri iki gice mwabantu umwe ibintu byakomeye ku buryo bukomeye cyane na n'isaha haracyumvikana urugamba karundo rwaci ibintu neza neza isake mu birometero 28 byonyine gukandagira Goma E23 yabaye ibamba na Wazalendo ngishaka kwica E23 ikayisubiza inyuma cyangwa se ikayimbura byeruye muri iki gice ikigarura ibice byose ibikikije umujyi wa Goma igafungura imihanda yose yafunze yafuzaga Goma n'ibindi bice byo muri Kivu y'Amajyaruguru sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande ikiwanja
ibintu byongeye gukomera ku buryo bukomeye cyane. Ngo M23 niyo yatangije ibitero karunda kuri koalisiyo FRDC nayo yirwanaho ku buryo bukomeye cyane. Ngo kugeza ubu habayeho gutakaza ku mpande zombi ibyago bikomeye cyane byagurira M23 byongera bigura koalisiyo ya FRDC, kuko bivugwa ko ngo hagati y'ingabo 30 ku mpande zombi arizo zishobora kuba zatikiriye muri uru rugamba. Gusa amakuru akaba atarasobanura umubare nyawo y'abapfuye ku ruhande rwa M23 n'abapfuye ku ruhande rwa koalisiyo ya FRDC. Bivugwa ko ngabawazalendo bakomeje kurya karungu ku buryo bukomeye cyane, bakomeje kugaragaza ibikorwa karura by'impinduka mu bikorwa byose bya gisirikare byo gutsinda M23 no kwirukana mu bice byose yigaruriye ku butaka bwa Kongo. Sibyo gusa nanone kandi ku rundi ruhande mu gice cya Mubambiro naho hongeye kubyuka urugamba karundura hagati y'abawazalendo M23 n'urugamba rwatangijwe na wazalendo yagabye ibitero karunda kuri M23 ikomeje kugerageza kureba ko yakwirukana M23 muri ibi bice ikamburwa ibice byose kamwe ku kandi, hagagarikwa ibikorwa byose bya gisirikare by'uyu mutwe bikomeje kujya imbere ngo bigamije kwigarura ibice byose ku butaka bwa Kongo. Mwabantu umwe n'impinduka zikomeye cyane zikomeje kuranga mu rugamba rwa koalisiyo ya FRDC. Abawazalendo bakomeje kwigaragaza ku buryo bukomeye cyane, icyo bashaka ni uguca intege ibikorwa byose bya gisirikare bya M23 bakigarura ibice byose byigarura n'uyu mutwe ku butaka bwa Kongo, ugahagarikwa ukirukanwa ndetse ugakurwa mu bikorwa byose by'intambara wasoje ku butaka bwa Kongo.